Burije nshaka gutaha. Oya, ko hano ukaza mwanyinisha. Oya, burije nshaka gutaha. Kandi wabonye isaha nasi. Twakoresha ibintu rwose. Burije kandi avuye mu rugo kare, mama namubeshye. None rero. Oya, reka nawe. Nese ubwo ushaka ndara? Yego. Asa twihangane ukara. Si ubwa mbere rero uraye koko. Basi meyi wawe muhamagara umubwiye ko uraye, basi ni inshuti yawe. Ubwo reka nawe. Nese tariki? Reka nawe, none se ushaka ko ndara? Oya, rara pe, ntabwo nabyemera. Ndara tuzarara twakoze ubukwe, turajya ahita ndara tutarabukora. Reka rero, nese ubukwe si twavuye mu murenge? Kuva mu murenge se gusa, reka reka. Oya, Oya, ntabwo ikiba kirenze umurenge ni iki? Ase baby hano. Nakubwiye ntabwo narara. Oya, baby. Nyumva ariko. Baby nyumva. Oya. Oya ariko. Oya, reka ngende. Ndetse reka nkubaze, mbanze ucare umwanya muto mbanze nkubaze, ubyumve. Ntabimbaza. Iyo abantu bavuye mu murenge abasigaye. Oya. Tuzabanze tubisoze byose, ibintu nk'ibyo ngibyo byo kujya kurya. Ubwo Utwo duseke muvuga muba mupfundikiye abantu, si njyewe ugapfundikiye. Yego nyine, untera inda, uko utashaka. Hari ikibazo se? Ubukwe buri ejo bundi? Oya. Tuzabutegereze. Tubutegereze ubu amezi abiri yaba yagaragaye koko? Oya, oya, ntabwo nabyemera rwose. Njye ntabwo wanzanaho ibintu nk'ibyo ngibyo by'abakobwa b'ubu. Ibyo ngibyo Abakobwa b'ubu se ko wahisemo kubukora, tegereza nyine. Oya, baby, ntabwo nabyemera. Oya. Oya. Naho ahubwo. Basi ihangane nk'amasaha 2 aba ari mu hano. Merekeza. Baby, ntabwo naguherekeza. Reka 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 nawe. Ntabwo naguherekeza. Serera agakobwa tujye mu murenge. Nunguze utambeshye amezi 2 aba wenyine burahaburaga ikigo. Shumva kanigire mu kabari. Ibi si ibyanjye. Ukuntu nari namubariye ma. Turaramutse. Ese ibyo uri bunzakuriza uramutse iki? Mbese mutakije. Njyewe reka niryamire. Yawe uburyo urara uri kwikwedura nk'ihene yakiri ikiziriko. Shwa nande saha wajya saha yanjye naguhaga. Reka nkujerera niryamire. Ese ko ubyutse karugero? Cyese ni bwaki? Cyangwa ahubwo nawe ugiye kutata. Ngo bwakeye? Si ubwo waryamye? None urabona n'inda. Ngo wiki? Ubwo wasobanuye ngo turaryama tugeze saa 3. Ikibazo ufite ni iki? Ayo twemeranye ko ndayaguha utahe. Ikibazo ufite ni iki? Aharwa ndahe? Kandi mugera aho mutahasha. Ngakunza kuzana iryame. Were kwicundagura. Umuntu wari uwurimo urwagasha n'undi no kumbuza amahoro. Ahubwo itegure vuba twongere. Yawe ma. So narenze abiri. Akira. Akira arafata amafaranga yawe ugikuta. Inde. Kira mfata amafaranga 2000. Ese si twemeranyijwe kandi? Munyumvire. Ariko ukeka ko ndi indani. Isuri ikindi twahuriye mu kabari. Kuba twahuriye ariko twaraye tubikora ijoro ryose. Ijoro ryose ukukurikiranye ibintu ntabwo yari turi kumbereza kanitaye. Okay, ndashyira 1000 nakamafaranga. Ariko uragura mboga cyangwa inyanya? Yanaraye muri salo. Niwe ndagura kugura imyumbati yabaze. 2000 ndongeye 1000 ere buri mu biciro mama. Mwana we. Njyewe uvuga yuko ndi umugore wo mu buriri. Umugore w'iki? Wo mu buriri. Byuka basa amafaranga yawe ndayagusubira kabiri ubyuka umvira. Mfite sa niryamire iwanjye. Iwanjye ngo kwanjye iwanjye. Kanzane phone yanjye kanzane iwanjye. Ubwo buriri bwiza hehe no gusubira mu ishwanga. Umva, mbwira nimero yawe. Niba unafite kode umbwire, niba ari na nimero ya banki, niba ari na konti ya banki umbwire nyashyireho. Umva mugabo we, umva nkubwire, nubwo twabikoze bikaryoha, ariko nshaka kukubwira yuko ibyo urimo byose ni inzozi. Tekereza kabiri. Nese ntekereze kabiri? Sinakwishyuye, ntitwavuganye ko ndi bukwishyure ukambwira. Unyishyura igihe ushaka mwana uhashye. Unyishyura iki? Byo ko naje mfite gahunda kandi yo kuguma muri iyi nzu. Gahunda yo kuguma muri iyi nzu? Ariko urashinyika iki se? Amahoro ahubwo niryamire nsinzire. Ziko indaya ziha amahoro koko. Ngo indaya? Umva muko. Twubahane wa muhungu niba uri umuhungu niba uri n'iki. Kandi mundebere ikibi cyo kuzana indaya. Karayoramye. Nta soni. Okay, twumvikane neza mukobwa. Twumvikane neza. Ahubwo vuga ngo madamu, kuko ubu ngubu kuba nageze mu buriri. Of course, umva ni for free. Ubuzima bworoshye kandi. At the end of our life. Reka rero nkubwire mukobwa. Ndifitiye sheri. Twavuye mu rukiko. Ukwezi bundi. Mukobwa rero winsaza yavuye mu rugo. Please, kwa mwaravuye mu rukiko ntabwo bindeba. Nanjye warancunda buracya. Kuba wankoreye biriya rero wumvise yuko biryoshye kandi bimeze neza. None baje kumaga bose igisheke barangiye gukuramo isukari ngo ngende njyahe. Umurima nakuyemo ibijumba ni gute wasubiramo wakuramo iki? Ibikene. Umva umurima urakingura. Umuntu uri gukingura ikinga ndabizi neza, umuntu wikingura ni sheri wanjye bana we. Ya umva, yagukata umutwe, yagukata umutwe, ntabwo bizera bitonze. Paradiso, oh my God. Nta stress nkeneye. Oh, sheri waramutse. Waramutse. Meze ute? Twarakaye. Neza, ntabwo narakaye. Ahubwo ndi kwibaza ko icyo uje hano. Ndaze nyine njya kureba. Nyine bya bindi bya nimugoroba. Nari nabitekereje nsanga ntabwo nkwiye kubabaza na n'icyo. Ntabwo wakabaye uri hano. Oya. Ntabwo wakabaye uri hano pe. Kandi nyine nari nabitekerejeho. Nari nabitekerejeho nsanga nyine ntabwo nkwiriye kukubabaza. What? Uyu ni nde? Baby nyine nagusobanurira. Mbona aturuka mu cyumba cyawe, uyu ni nde? Nagusobanurira. Sobanurira nibyo nshaka kumenya. Ni mushiki wawe? Umukobwa. Madam, urabaza ngo ninde ubonye nturutse yaho? Ahubwo se urinde umbaza ngo ndinde? Wose urinde umbwira gutyo wabanje ukamenya uwo ndi. Uvuze ngo iki? Wowe umbwira gutyo wabanje ukamenya uwo ndi. Urabona ihabara wawe ntakenera kumenya uwo uri. Iriheba habara urabizi neza ko ndihaba. Ase basi nakihanganye gushwa. Wabanje ukamenya uwo ndi we. Wandaya wawe. Wese uri igikombe rushitana wandaya wawe. Reka abagore. Reka yawe ntikamenyere. Ukurana ukuntu. Ceceka maze musomere. Ntunyite indana kwese Narakubitana. Si aho nawe. Aje hano ntazamfata. Baby tuze ndagusobanurira. Ndagusobanurira. Mbabarire uko muri banki. Baby ihangane reka hano mukobwa. Ndakwinginze. Mumbabarire. Baby ihangane ndakwinginze. Ku bijyanye n'indaye na ihangane. Ndagusobanurira. Indaye eshatu n'igice. Ndagusobanurira. Urabizi ukuntu byari byagenze nijoro. Sibyo? Ni ukuri kw'Imana ntakubeshye. Kwihangana byananiye. Asobanutse nka ese ndazagiye zigasambanira Baby have. Baby ariko wikora muri uramubwire umenye yuko wowe uri ndari ngenda genda uwo mu buriri. Madam, mubwire nje mwesura aka kanya ndeba. Yarabizi ko twasezeranye ko burya anyita indaya. Yarabizi. Satani nizi zaratera abantu. Nje nawe. Kereka kunyegereje ukareba ibintu ukareba. Bani ntabwo kamo kabiri. Sinashize mwitabira telefone. Ntabwo rwose byanze ni mu rudeni. Ego. Ego mbwira. Mbwira amakuru. Kupi telefone. Uretse tubanze twumve. Nikupe. Baye mufashe ku ngufu. Kupe. Bebe mbwire ngusobanurire ibyo bintu. Kupa. Uretse gato tubanze tuvuga. Kupa. Kupa vuba vuba. Koko. Koko sinindara yo mara. Wari uzi kuryamana nanjye. Bamufashe ku ngufu. Uretse ko bamufashe ku ngufu.